Tumaze iminsi twiga amanota uko bayaririmba muri iyi ntambwe nyine ya do mi sol, niyo twari tukiriho. Noneho niyo tugiye kuyisoza, ariko mbere yuko tuyisoza tugiye noneho kumenya ngo iyo ubonye amanota, noneho hasi handitseho amagambo y'indirimbo, iyo ndirimbo iririmbwa gute ugendeye ku manota? Niryo somo tugiye kwiga uyu munsi. Ubwo rero ibyo twari tumaze, ubwo niba twaririmbaga aha ngaha, aha do mi so mi so so do mi so mi do mi so, uko nguko. Icyo gihe hano hasi hazaba hari amagambo. Reka nze tubikore. Okay, nk'uko nari maze kubibabwira, tugiye kwiga isomo rishya ryo gushyiraho amagambo. Ndashimira abantu bose mwamaze gukora subscribe kuri iyi channel ya Ndabakunda TV. Iri ni isomo rya 5B. Ntabwo turi butinde rero, ndagira ngo mbanze nibutse abantu batibuka ibi ngibi uko bisona, kuko nibyo biguhesha kumenya ibindi byose wamenya muri muzika. Nari basobanuriye, utazi kuvuga aya manota ya do, kugenda kuri do yo hejuru no kumanuka muri iyi porute, amanota 7 utarayashobora, ntabwo ibi ngibi bindi wabikora. Niyo mpamvu buri gihe tuje mbanza kumera nk'aho mbibutsa ibi ngibi: do re mi fa sol la si do, sibyo? Ubasha gukanda kumanuka do si la so fa mi re do. Ukajya wibuka ko iyo utera mesure utera akaboko umanura, ugasoza uzamuka. No gusoza indirimbo yisoje umanuye kuba wabyishe, ugomba gusoza uzamuka. Ubwo nibwo wateye mesure neza. Twari tukiri mu ntambwe ya do mi sol, tugiye kuyisoza uyu munsi, ariko ndagira ngo tuyisoze noneho tugize ibintu bifatika tuyikoraho byo kuririmba indirimbo, kuko utazi kwisomera indirimbo ubwo ntabwo waba wize solfège. Hano ndagira ngo tubanze dukore kano kantu katariho amagambo, mubanze mukumve. Turi mu ntambwe y'ihe? Ya do mi sol. Urumva ngo do mi so so mi do, sibyo? Iyi ngiyi kubera ko ari blanche narabibabwiye, iyi ngiyi ikaba, izi zikaba noire. Iyo ugeze hano kuri blanche utera umanura, ugatera unazamuka ukiri kuri blanche. Wagera kuri noire ugatera noire imwe imanuka, indi ukayitera uzamuka. Buriya na hano haba harimo noire ebyiri, niyo mpamvu utera umanuka ugatera unazamuka. Ibintu narabibasobanuriye, ndumva mubyibuka. Aha mwongere mugasubiremo neza, mugafate n'abandi: do mi so so mi do. Utaramenya neza ngo do isona gute, mi isona gute, sol isona gute, ibi ngibi ntabwo wabikora. Niyo mpamvu duhera ku ntambwe ya do mi sol, kubera ko ariyo yoroshye, ni nayo abantu bose babanza iyo bari kwiga. Ndagira ngo mubanze mumfatire ibyo bintu, do mi so, utwo tuntu butuzi. Nitukubona tugiye kugera hano, wenda kaze tuhite twihuta tuhagere urebe. Nitugera hano turavuga ngo kuri ino ndirimbo iyo ugeze ku ndirimbo, mbanze babwire, ubonye indirimbo bwa mbere, ubonye indirimbo ku rupapuro, kuri kopi iriho, iri ku manota, iriho amanota, hasi hariho amagambo. Ku muntu umaze kwiga solfège, we areba amagambo, areba amanota uko ameze, agahita atangira kuririmba indirimbo. Ariko twebwe turi kwiga ntabwo ariko tubigenza. Turabanza tukaririmba mbere na mbere amanota, wamara kumva amanota uko asona ugahita ushyiraho ya magambo. Reka tubikore uhite ubibona: do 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 mi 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 do so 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 mi. Ibyo bintu bimaze kubyumva uhita ushyiraho amagambo. Urabanza ukayumva neza uko asona, do do do. Wamara kubyiyumvisha neza ugahita uvuga uti numvisa. Si byoroshye? Iyo uvuze ngo do do do, ku magambo nayo nta kindi kintu uba ugiye guhindura, ugomba kuvuga ngo numvisa. Urumva bidasona kimwe? Ni uko kuririmba indirimbo uyibonye bwa mbere. Dukomeze. Mi, mi, kanyoni, do, so, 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 mi, kareremba neza. Ni uko nguko ugenda ubikora. Amanota iyo wumvise uburyo asona, uhita ushyiraho amagambo muri ubwo buryo nyine amanota yasonnyemo. Kadukomeza na wumve. Ikindi nabibutsa ni uko iyo uri kuririmba indirimbo ukabona hano hari akarongo kamwe kamanuye, biba bisobanuye ko indirimbo igikomeje. Ubwo bivuze ngo hano ntabwo twaba dusoje. Iyo turakomeza tugende hano, nitugera hano tukabona tubiri, tubone kumenya ko indirimbo yacu ariho isoreje, dusoreza aha ngaha. Okay, twari tugeze aha: do, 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 kavuze, mi, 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 ko kaza, do, do, so, so, mi, mi, do, hora kandirimbira. Sibyo? Ni ukuvuga ngo wowe ikintu ukora ubonye indirimbo bwa mbere, icyo bita gusorofera indirimbo cyangwa se gusoma indirimbo, ukaba wagenda ukayigisha n'abantu, kandi umuntu wayihimbye mutari muri kumwe, utazi naho yayihimbiye, uretse ko we yayanditse akayishyira ku manota gusa, akayiha abantu ngo bayige. Ntabwo uwo muntu ntabwo aba akeneye kugenda ngo akwigishe ngo uraririmba hano gutya na oya, kandi yaguhaye ku manota. Icyo bita kwiga solfège ni uko wowe iyo wamaze kuyiga, indirimbo yose yanditse uba ugomba kuyiririmba, bitanagusabye kumenya ngo ninde wayihimbye, yayihimbiye he, yayihimbye ari kumwe nande, cyangwa se yayiririmbye ate, cyangwa se ngo ni mu munshakire nyumvishwe. No wowe icyo usabwa ni ukumenya ngo iri ku manota, yes, hasigaye kumenya ngo ndayiririmba gute. Twebwe kubera ko turi kwiga, ntabwo nababwira ngo nuyibona ngo uzahite uririmba ngo amagambo, ngo noneho amanota yirengagize. Wapi, umuntu wamaze kubimenya we ashobora kureba amagambo akahita yaririmba, ari kugenda areba uko amanota yanditse. Ariko twebwe kubera ko turi kwiga, tuzi ikintu cy'ingenzi kuri twebwe ni ukubanza gukora kwiga amanota uko asona gusa. Wamara kuyasonesha neza mu mutwe wayumvise, ukagenda wongeraho amagambo ugendeye ukuntu ya manota asona. Sibyo? Dore ukuntu tugiye kubigenza: tugiye kuririmba kano tukageza aha ngaha, duhita dushyiraho amagambo, na hano tubikore gutyo, uhita ubyumva kurushaho. Do, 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 mi, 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 do, so, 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 mi. Noneho dushyiraho amagambo: numvisa kanyoni karirimba neza. Ugahita ukomeza kuko birakomeje nabibabwiye: do, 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 mi, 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 do, do, so, so, mi, mi, do, kavuze ko kaza hora kandirimbira. Ukagenda ubisubiramo, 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 ku buryo noneho ugeraho uririmba indirimbo udategwa, kubera ko uko amanota asona wamaze kubimenya, urabizi, amagambo nayo yaranditse, uri kuyasoma. Mbibutse ko ibi ngibi ni impuzamahanga, hashobora kuba hariho amagambo atari Ikinyarwanda, ari ay'Igifaransa, ari ay'Icyongereza, ari ay'indimi zitandukanye. Icy'ingenzi twebwe tureba ntabwo ari amagambo yanditseho, icy'ingenzi kirebwa ni amanota indirimbo iriho. Ndumva rero wenda twamera nk'abaririmba indirimbo yose tudategwa, ukumva uko iririmbye nk'abantu bamaze kubyiga. Ariko umuntu utarabifata, ugende kwanza umuntu utarabifata we arabanza ahera aha ngaha, abanza yiga utu ngutu neza. Ibi bintu ntabwo nzabisiba, tukiri hafi kugira ngo abantu bibagiwe uko amanota asona bajye babyibuka. Hanyuma utu ngutu natwo utuvuge. Nugera hano indirimbo yawe urahita uyiririmba neza, kuko uraba ukibuka ngo do isona do mi, sibyo? Do, mi, so, so. neza uko do isona, mi isona, sol isona, kuko turi muri do mi sol nyine. Turacyari ku ntambwe ya mbere. Iyi niyo ntambwe ibanza ku bantu bose barimo kwiga bwa mbere umuziki. Ibi ngibi kubifata ni ingenzi, kubera ko nitugera mu zindi ntambwe, ubutaha tuziga do, re, mi, fa, sol. Ubwo tuzongeramo re hano na fa hano, niyo ntambwe ya kabiri. Ubwo niyo mpamvu ibi ngibi iyo turi kubyiga byose ni ukugira ngo nitugera no ku ntambwe ya nyuma irimo aya yose, uzaba ubyumva kurushaho. Reka noneho turirimbe amanota hano arangire, duhite turirimba n'indirimbo yacu hose tudategwa, wumve uko wakabiririmba wamaze kubimenya. Nawe numara kubimenya ariko uzabiririmba: do, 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 mi, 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 do, so, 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 mi, do, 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 mi, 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 do, do, so, so, mi, mi, do. Noneho amagambo: Numvise akanyoni karirimba neza, kavuze ko kaza kora kandirimbira. Okay, ndabashimiye cyane. Iri somo ndizera ko ribanogeye, ribaryoheye. Iyi channel yitwa Theo Ndabakunda TV. Nari ngiye kuyitiranya n'indi, mfite ebyiri, ariko ubwo iyi ni Ndabakunda TV, niyo muri ibagezaho amasomo ya B yose, umuntu wari wose uriho B. Hanyuma ubwo nashishikariza abantu batari bagakoze subscribe kuba bayikora, ariko nshimira by'umwihariko mbikuye ku mutima inkoramutima zanjye zamaze gukanda subscribe. Muri abantu b'abapapa, muri abantu b'abamama, muri abantu b'abasore, muri abantu b'inkumi, muri abantu mbese muri abantu beza cyane. Okay, ndabashimiye. Nitwa Haragirimana Theophile. Imana ikomeze ibandindire.